Ikaze nanone kuri Gisenyi komisiyoneri, turaje ngo tubereke imitungo itimukanwa. Iyi nzu iri inyuma yacu ni mu kibanza gifite ubuso burenga 500, ni mu kagari ka Rukoko mu mudugudu w'Isangano. Iki kibanza ni cyiza kuko gikora ku muhanda kandi gifite space nini ku buryo ushobora no gushyiramo annexe kuri ruhande ugasigarana uruhande rwa jaride ndetse na parikingi. Iyi nzu nini irimo ifite ibyumba 4, salo, salle à manger, imyanya yajyamo douche na toilette irimo, ni heza cyane. Muduhamagare kuri nimero itishyuzwa 60 70 cyangwa kuri nimero 078 300 87 55. Iba kuri WhatsApp, mujye ku mbuga zacu zose, mudufollowing, mukore subscribe, maze mukomeze muryoherwe na gahunda zacu. Karibu tubere ku buso bwose bw'ikibanza. Yes, uyu muntu yarateguye cyane, yarateguye kuko niba yarafashe iki kibanza gifite ubuso bugari cyane akagiterekamo inzu, inda akayishyira ku ruhande. Hari abandi baba batazi iby'imyubakire ugasanga inzu yayisize hagati, ugasanga ubuso bwose bw'ikibanza busa n'ubupfuye ubusa. Ariko uyu munsi iyi nzu tuje kubereka ifite uburyo bwiza bwo kuvugurura, ikagira uburyo bwiza bwo kongeramo indi nyubako, ikagira uburyo bwiza bwo gusanura cyangwa ukayisenya ugashyiramo indi nzu yawe. Tubibutsa ko hano ikibanza gifite ubuso 300 kitajya kijya munsi ya miliyoni 25 z'amanyarwanda. Ariko dore iki kibanza gifite ubuso hafi 600, turakigurisha hamwe n'iyi nzu birimo. Reka tubivuge buhoro, hamwe n'iyi nzu birimo turukwagurisha miliyoni 38 z'amanyarwanda. Muduhamagare kuri za nimero zacu twababwiye, nimero itishyuzwa twayibabwiye, hanyuma dukomeza tubereka ikindi gice cy'inyuma uko hateye. Yes, hano hirya aha mureba kuri kariya kazu kandi dutunzeho urutoki, ni mu buso bw'iki kibanza kirimo iyi nzu. Iyi nzu iracyakomeye ku buryo ushobora kuyivugurura cyangwa se ukayibamo gutya. Hariya ni mu gikari, hariya muri kubona senyenge, ni mu gikari kirimo dushe ndetse n'ibikoni. Muri make hafite igikari. Aha hantu ni nk'aho ari ibibanza bibiri turi kugurisha kandi birimo inzu. Ushatse dore harimo n'amabuye wakomerezaho, dore harimo n'igitaka wahita ukomerezamo kubaka. Ni opportunité, murabizi ko mu mujyi wa Gisenyi imodoka y'igitaka cyangwa umucanga muzi ahantu igeze. Murumva rero ko iyi nayo ari opportunité waba uhuye nayo. Kiriya ni igitaka, ntabwo waburamo amatafari 1000 ubyegeranyije hamwe n'iki. Ariya ni amabuye ari muri iyi pariseri, murumva ko ari byiza cyane. Nimero twazibahaye, ibiciro twabibahaye, igisigaye muhahe muronke. Ni Gisenyi komisiyoneri, turabakunda cyane.